abiduhaye nk'umurimbo nta mazi abamo ntati ngiye kubamenya kwiriza none rwose nashimaga perezida yaraduhaye atumerera atugira neza aduha inzu nta nzu twigeze tubona hano mu Rwanda nawo nari mfite mba ngiye kugwa muri iyi nzu ntagira icyo Bimwe mu bibazo abaturage baturujwe muri uyu mudugudu wa Gashinyaho mu murenge wa Ndwa mu karere ka Gasabo bari bagaragaje ni ikibazo cy'inzara yari ibugarije nta kugira ngo umuntu muzima byuka yica yari umuntu muzima yarakoraga yarihaga yarageraga gutuka ukaduka mutereka munzu gusa nturaba inyuma nturaba imbere uri kumva kabakaza hagushyira hanga wagira ngo utanze nk'amakuru nk'uko nguko ngo baguhaye inzu ngo bagire gute ntubone pfo ntubone inyuma naho banagukuye hariho benshi barafite naho bari banari ibyo niyo turabihaze twarakoze nubwo sinari umugabo udahabwa intebe ariko murebe ukuntu mwabigenza muduhe dukore dufite mu mutwe mwitwica mu mutwe nta biryo twatabaza hakabura udutabara ubwo ngubwo rero tumaje kubura abantu bane bazize inzara ku buryo umusaza wano hirya bwo byaramucanze afata igitanda na matora agurishije matora barasakuza basakuje matora buri kwa gitifu w'akagari umusaza hera ko arapfije ubundi twaramushinguye ariko banagaruka ku bindi bibazo by'ingutu kuri bo nyuma yo gutuzwa muri uyu mudugudu ngo dore ko nta muriro w'amashanyarazi bagira kwinjira mu nzu batujwemo ari ukwifashisha urumuri rw'igikesha naho kuryama akaba ari ugukumbagara ngo kandi muri uyu mudugudu usibye kuba barahawe ibigega na mireko yigeze ishyirwa ku nzu ngo byibura bagobokwe n'amazi y'imvura ngo doreka amazi muri uyu mudugudu ari ikibazo cy'ingumi ntiturara mu turaburindi ntabwo tureba nta kuntu tumeze rwose nko kwinjira mu nzu yagukoresha iki nimba nta muriro mufite ni ugukoresha akantu nk'agakenyero akaba n'ugakongeza mashyiga ni uko ukagenda umuri tukagenda ugahirima ku gitanda ku gitanda agakenyere nkange utagira uko negera twebwe ikintu dusaba leta niko baduha amazi n'umuriro ntago ducana ntiturya kurya tujya gusenya bakadukubitira mu ishyamba twagera ngo turavuga bakadushora imihoro bagira ngo bazatwice mu by'ukuri twakagombye kuba mwadukorera ubuvugizi tukareba buryo ki abantu mwadukura mu bwigunge kuko ahantu turi tumeze nk'abantu tutagira abatugendaho kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regisi nawe ahita duhereza ufite iki kibazo cy'amashanyarazi mu nshingano adusubiza muri aya magambo amazi n'amashanyarazi ntekereza yuko amazi ahari ariko iyo umunota umwe nako buretse gukupa telefone yego yitwa Peter nishe ingufu n'amazi ikibazo cy'amashanyarazi cyo ni hari havutse ikibazo cy'insinga bwa mbere habanje kubura konte cash power cash power zibonekeye insinga nazo ntizabonekera igihe ariko ubu yamaze kuboneka ntwe twavuganye na rege ko baduha quotation hanyuma tukabaha iyo noze tukabaha bakagira tukabyishyura noneho bakabaha izo cash power icyerekeranye n'imireko nacyo ijya ku bigega nta makuru naba mfite ubishinzwe namugushakira mu kanya nkaguha amakuru ahagije aba baturage batujwe muri uyu mudugudu wa Gashinyaho mu murenge wa Nduba baje baturutse mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali ariko bavuga ko kugira ngo ubuzima bwabo burusheho guhinduka cyangwa bagire imibereho myiza ahubwo babona ari bwo ubuzima bwabo burimo kugenda bujya mu kaga ibyo bavuga ko inzego zitandukanye zakagombye kubatabara bwangu BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahira ibihumbi ijana nibyo aba baturage bavuga ko bakusanyije bakayoherereza uwitwa Muhire wababwiraga ko ari umukozi wa rege ndetse akabizeza ko agiye kubafasha kubona umuriro muri uyu mudugudu wa Kamagiri gusa nyuma yaho ngo bamuhamagara bakumva adashaka kuza kubakorera ibyo yabasezeranyije ndetse ngo baza no kumenya amakuru y'uko uyu mugabo atakira umukozi wa rege uyu ni Harerimana wari ushinzwe gukusanya aya mafaranga asobanura uko byabagendekeye tugira abantu babiri baje hano umugabo wita Moses atuye Nyagatare
nuwo bita Muhire Samuel. Abo bantu minsi ishize baje kutubwira ko bakora muri rege, hanyuma baza kudusaba ubufasha cyangwa igikorwa nk'umuturage yakwikorera kugira ngo tubashe kubona wa muriro. Aho ko twabonaga abatubanjije hirya ushaka tugutukana nakubwiraga babikoze muro bakawubona, nako twumva ibyo birashoboka pe. Twegeranya abaturage dukora urutonde abantu barenga nka 50, batubwira ko bazatujyanira urwo rutonde kwa kuri rege bakadusabira umuriro. Ariko kuko bwari ubushobozi busabwa atari ibintu rege yikiremo imbaraga ngo izishinge amapoto izana amakabure itere, twumvaga koko ibyo batubwira koko ari byo. Buri muturage twaka amafaranga ibihumbi nibura bitatu. Twige twakusanya amafaranga, dukusanya amafaranga agera mu bihumbi ijana, iyo twabashije kubona. Uwitwaga ko ari umuyobozi wo muri rege witwaga Samuel Muhire Samuel, tukajya tuvugana n'uburyo tugomba kumereza amafaranga. Amafaranga turayohereza ibihumbi ijana byo kugira ngo bazadushingire poto, ubwo tuzi ngo umuriro ugiye kuza. Turategereza ariko ibyo tuvugana, ibyo tuvugana uko twavuganaga na Moses, uko twavuganaga na Muhire Samuel, ibintu byose turakurikirana dukurikirana, tuzababwira imya umwaka urarangiye. Ngeze kuri rege barambwira ati aba bantu ntabwo bakira abakozi bacu, aho bahoze batebera kamuri rege ariko ntabwo bagikora. Aba baturage bashingiye ku bimenyetso bafite basaba ko ubuyobozi bwabafasha, aba bagabo bagakurikiranwa ndetse nabo bagasubizwa amafaranga yabo. Tugize amahirwe leta idufashije abo bagabo Moses na Muhire Samuel twababona, kuko hari na rekode nyinshi zihari uko amafaranga yagiye nuko bavuganaga nayo mafaranga twatangaga nyuma yagendaga akoreshwa kuri rekodi y'uyu mugabo. Ndumva rero uko bimeze ari uko ayo mafaranga niba atarazwi na kampani hakurikiranwa abo bagabo bayatse, niba yarari muri kampani igakora ibyo yasezeranije abaturage. Muhire Samuel aba baturage bavuga ko ariwe bahagaye amafaranga, yabiteye utwatsi avuga ko nta muturage wigeze umuha amafaranga, ndetse ngo aka kagari nubwo yagakoreragamo ari kwimenyereza umwuga, ndetse avuga ko atanakibarizwa muri Nyagatare. Nagira indahazi n'izo tujyamakorera kera, ariko ndumva abantu twabifitanye gahunda nyine muri rege abo bose barakoresha. Ubwo rero ntabwo nyiri muri Nyagatare, nsigaye nkorera mu Bugesera. Ubwo bazajya kuri rege niba barababwiye ko bazakorerwa byose n'ipapuro ry'ibitinda baragutinda, ariko ziri mu mashini wenda bazakorerwa. Aho ngaho babambishije rwose muri iyi nimero yanjye nta mafaranga y'igizoherezwa y'umuturage. Umuyobozi wa rege ishami rya Nyagatare Niyonkuru Benoit avuga ko aba bagabo atabazi ndetse ko atari n'abakozi babo, gusa akizeza aba baturage ko aba bagabo bagomba gushakishwa bakagezwa imbere y'ubutabera bagakurikiranwaho ibi byaha birimo kwiyitirira inzego batarizo, ndetse n'amafaranga y'aba baturage bakayasubiza. Aboneraho no kwibutsa abaturage gushishoza, kuko ngo hari bamwe mu biyitirira inzego batarizo. Kuko natangira gukorera hano mvuga nta bantu bitwa gutya ndi hano bakorera, nabo bigira ko bavuga ngo bahakoreye ibiraka, nta bitwa gutya dufite. Mbere ya byose ngira ngo iyo kese n'ubwa mbere bumvise ibintu nk'ibyo, kuko ngira ngo guhera 2017 cyangwa 2018 nibwo kwishyira hamwe bakusanya inkunga bizari byarahagaritswe. Icyo mbona nafasha aba baturage uyu nguyu aba bagize ikibazo gukorana n'inzego zitandukanye kugira ngo tumenye aba bantu kandi bakurikirane, bagombye bagezwe ku rwego rushinzwe gukurikirana abantu bigirira gukora imirimo itabihita batemerewe. Tugomba kubatangira n'ikirego hanyuma bagakurikiranwa mu rwego rw'amategeko. Icya kabiri twabwira abaturage ntabwo kwambara umwenda ushushanyijeho rege gusa bihamya ko uwo muntu akorera rege, ko ari n'abagenda bagashushanyaho bisanzwe atari umwenda wa rege bakandikaho izo nyuguti. Umukozi w'ikigo agira baji, agira ikarita y'akazi ya rege ifite na nimero yayo. Aya mafaranga aba baturage bavuga ko bayatanze ku itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri 2021 ku ikubitiro bakishyura ibihumbi ijana, ndetse ngo ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatatu bakaza kwakwa andi mafaranga ibihumbi 20 n'ibindi bihumbi 5 ngo byitwaga ibyatike kugira ngo dosiye yabo yihutishwe. Amafaranga yose hamwe akaba ibihumbi 125. Bakavuga ko aya mafaranga yose bayafitiye ibimenyetso, akaba ariyo mpamvu bagomba kuyasubizwa. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV,
mu karere ka Nyagatare. Nagwiriwe n'ikirombe kampani inshyikiriza kwa muganga nuko ubwo duheruka nubwo. Uyu ni Twagirimana Felesiani uturuka mu murenge wa Kabacuzi mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo uvuga ko nyuma yo kugwirwa n'ikirombe ubwo yacukuraga amabuye y'agaciro mu kirombe cya Rugendabare Mining Company Limited ku ya 9 Kanama uyu mwaka none akaba ari kwivuza mu bitaro bya Kigali CHK ngo aho kuri ubu ngo ubushobozi bukaba bumaze gukendera kubera gutereranwa n'abakoresha b'iyi kampani yakoreraga nk'uko abivuga. Twagirimana Felesiani uvuga mu karere ka Muhanga murenge wa Kabacuzi akagari ka Kavumu umudugudu wa Gasiza nkaba nakoreraga aka kampani Rugendabare Mining ikorera mu karere ka Muhanga umurenge wa Kibangu akagari ka Gisharo umudugudu wa Remera. Ingaruka nagizwa n'icyo kirombe cyanciye umugongo, ubu amaguru ndi paralize, nta kindi gihimba mfite gikora uretse umutwe gusa, kandi kampani nayo nta kintu ikomeje kumfasha abanasaba ubufasha. Ikibazo cyanjye nkaba naragwiriwe n'ikirombe itariki 9 z'ukwezi kwa 8 2022. Nagwiriwe n'ikirombe kampani inshyikiriza kwa muganga nuko ubwo duheruka nubwo. Bambwiye ko bazamfasha, ntabyo bakoze. Ibyo ndimo gukora byose ninjye urimo kubyikorera, none ubushobozi bwanjye nkaba mbona buhagaze. Uko guhagarara nta kundi ni ikibazo cy'ubushobozi buke. Hari ibyo nsabwa no kwa muganga, hakaba n'ibyo nsabwa byakagombye kuntunga, kandi nta bushobozi mfite. Akomeza avuga ko icyifuzo cye iyi kampani yakubaha icyo amategeko agena ku mukozi wakoreye impanuka ku murimo. Noneho nkaba nifuzaga ko kampani yamvuza ikamenyera imiti yo kwa muganga. Imiti yo kwa muganga n'ibintunga bizambeshaho ubuzima bwanjye bwose bikurikije uko amategeko abiteganya nyuma ya asiranse. Noneho nkaba nasabaga kubazampa ibyo amategeko ateganya nk'umuntu wagiriye impanuka mu kazi k'iyo kampani, nkaba naragize ubumuga buhoraho. Emmanuel Nyabyenda ni umuyobozi wa Rugendabare Mining Company Limited ikora muri aka karere ka Muhanga avuga ko batateranye umukozi wabo, ahubwo ko ngo kuva ku munsi w'ejo kuwa kane bagiye kumukurikirana no kumufasha muri byose nkenerwa. Turashaka uburyo twajyayo noneho turebe niba hari ukuntu abana transfert umujyana ahandi hariya kuri kihashyika. Iyo gahunda twari tuyifite rwose ni uko umukozi umwe mu dukorana witwa Samusoni yari yapfushije mama we tubanza kumushyingura ari Rwamagana, ariko ubungubu ejo turajyayo rwose icyo kintu turakize twari twavuganye n'abandi kuko turabikora muri tuba dufite na finance turayifite. Ariko nk'abantu nyine ahantu nkatwe nk'abantu kukuru bwasi bya finance ubudekarara nyuma amafaranga ko dufite finance impapuro tuzagenda tuzegeranya n'ibindi byose tugomba kubikomeza nyine. Itegeko nimero 13 akaba 29 ryo kuwa 27 Gicurasi umwaka 2009 rigena umurimo mu Rwanda. Ingingo ya 94 yaryo ivuga ko imenyekanisha ry'ibyago bikomoka ku kazi umukoresha agomba kumenyesha ikigo gishinzwe ubwiteganyirize bw'abakozi n'umugenzuzi w'umurimo w'akarere ikigo gikoreramo mu gihe cy'iminsi 4 y'akazi impanuka zose ziturutse ku kazi cyangwa indwara zikomoka ku kazi zibonetse. Iyo umukoresha atabikoze bishobora gukorwa n'uwagize impanuka cyangwa uwarwaye cyangwa abo mu muryango wabo babifitiye uburenganzira mu gihe kitarenze imyaka 2 uhereye igihe impanuka yabereye cyangwa igihe indwara yagaragariye. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu mujyi wa Kigali.